Nuko vango ibaza kugira ngo bagire igihe inama irema babasumbire mu nteko bataba abantu abagore bavugwa aha nabo mu murenge wa Rugenga barere cyane cyane mu kagari ka Mucaca mu karere ka Burera aba bagabo bashimangira ko aba bagore bagera saa 8 z'ijoro bakiri mu tubari ibyatumye hakorwa n'urutonde rwabo ariko ngo nta guhinduka ahubwo bamwe mu bagabo bashakanye bakahukanira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda abagore bajya banywa bakaya saa 7 saa 6 gusyo ndetse bakagira ubwo babashira babasekutundi buri abagore bananiranye hano mu santare z'ijoro z'ijoro noneho byageraho abagabo kubera ko umugabo aze kongoraga amamufunge abinci bagenda batoroka ibyo kuvanga mu rugo by'abaturanyi abandi bagiye he mu bihe bihugu yiza bugande bakagiye batashe bije umugabo mugambye umugore akubitiruje umugire umugabo mukubita amashoka abiri umugore abapfuye niko bimeze rwose ni benshi ahubwo baragiye nabataragiye bahari aho ngaho umugore atasaye nese uramuvuga ati nyabona ndaje no kuri libu urareba kavuga kuti nubona kugira ngo nzafungwe reka nigende ukaba wigiriye imbara se nuvuga ngo abagore bashaka kuba abagabo abagabo ngo babagore kandi ntago byashoboka hari abasaba inzego zishinzwe ubutabera ubugenzacyaha n'abandi bakiri ibi birego mbere gusuzumana ubushishozi amarangamutima n'amarira abagore bagaragaza iyo baje kurega ndetse hakabaho no kwigisha kugira ngo bahinduke ribu cyane cyane izabigenzure yumva abagabo cyane nabo kuko abagore iyo baje gutanga ikirego cyabo bahagera barira bakareba amarira cyakugwa habaho ubujanama hako kwa bakabana bagura wenda bakabajyana ahantu bakabagira inama cyamba aho akabaho inama za buri munsi kuri bo hari abagore bavuga ko atari bose bitwara gutyo bakanasaba abagenzi babo kuzuzanya nabo bashakanye ngo rero ntari bose umuntu uzumva ko azaba azagira iterambere mu rugo gwe azubaha umugabo n'umugabo yubaha umugore ntari bose ariko abagore ni benshi bamwe icyakora umuyobozi w'akarere ka Burera wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mwanangu Teofira avuga ko bakomeje gahunda yo kwigisha abijandika mu businzi nk'ingeso kandi ko n'abagabo bakwiye gutinyuka bakagaragaza ihohoterwa bakorerwa aho kwahukanira mu gihugu cy'abaturanyi bagata igihugu cyabo bakajya mu Buganda niko dukomeje kwigisha abaturage kwirinda kujya mu ngeso z'ubusinzi kwaye umutungo bawujyana mu businzi umugabo wawumva afite ihohoterwa ari gukorerwa n'umugore nawe aregerwa n'amategeko kuko hari amategeko ahari arwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose hari abasanga hari urundi rugendo rwo kwigisha neza ihame ry'uburinganire ndetse no gushyira imbaraga nk'izashyizwe mu kwereka abagore uburenganzira bwabo no kwitinyuka bikerekwa n'abagabo bahohoterwa bagatinyuka kujya kurega abagore igihe bahohotewe batitwaje ko ayo umugabo atembagwa mu nda hirya no hino mu gihugu ingero zirumvikana aho bishimira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu miryango bigeze by'umwihariko ariko na bamwe mu bagore bakanenga bagenzi babo bitwaza iri hame bakarengera bagahohotera abagabo ibyo bagereranya no guhabwa intebe yo kwicaraho ahubwo bamwe bakayihagararaho nubwo haraho bagerageza kwigisha mu nteko z'akagari hakanakorwa urutonde rw'abakwiye kwisubiraho ngo abenshi mu babwirwa bo ntibaba bemeye no kuyitabira ngo votere pe rusaha 12 masaha y'amanama we ntababari Emmanuel Bizimana Isango Star Rugenga bare mu karere ka Burera.